Umwana arivukira pe cyane, umwana arivukira. Niba umwana yaravutse siko azaba mayibobo, aba azaba mayibobo. Gusa aramutse abaye slay byaba byiza kurushaho. Iyi nta kigoranye muri byo tu. Nje kubasuhuza abakunze Mulava Media TV. Murabizi muri kumwe na musore wanyu MC Muregezi, papa mukunda abantu, papa wati, papa wati, wa muntu ukunda abantu batajya banga, ariko cyane cyane ukundwa n'abakobwa cyane. None uyu munsi nishimiye ndi kumwe n'umukobwa we, hehe, ariko ntabwo twagana tutazaranye. Umukobwa nkunde, nta kibazo. Bakwita nde? Ibyo nitwa Riri. Bakwita Riri. Turi kumwe n'umukobwa bita Riri. Riri, ubwo sinzi ubwo impamvu guhena wasanga ari kwaguhina. Twumvisha Abanyarwanda b'iminsi basigaye muhina mu mazina ngo bakoko bande. Riri, imeze biteze? Shanje sawa. Ni sawa, umeze fresh? Nta mutima mubi. Ase Lili, abantu batakuzi, ubundi Lili, ubundi Lili ni muntu ki? So Riri nyine ni umuntu uri aho ngaho ntabirenze. Umuntu aho ntabirenze. Ese Lili, mwaba mukora ikihe? Niki mwaba mukora tu kugira abatazi Lili bavuga ati Lili imeze gutya na gutya? Lili ubundi ni muntu ki? So nyine Riri uwo ari we, Riri ni umukobwa agatangaza. W'agatangaza. Agatangaza mu buhe buryo? Shag slayinga and so on n'ibindi nyine bigendanye n'ibyo ngibyo. Aha, Lili mtano umuzi ngo ni uguslayinga, ni umuslay. Lili, urabyemera kuri slay? Iyo ndabyemera fo. Okay, sinone se aba ntago mujya mugira ipfunwe wenda by'abakobwa bati uriya ni umuslay, cyangwa bavuga ati njye Lili ndi umuslay ndabyemera, ati njye ndi slay ndabyemera? Isha wo byatera isoni ntabwo yaba ari slay. Gusa uri slay ntabwo byagutera isoni kuko hari icyo uba ushaka. Ese Lili, wasobanurira Abanyarwanda batazi ubundi slay ni iki? Slay queen. Oh, slay n'amabici biratandukanye. So slay ni abakobwa birwanaho cyane cyane pe. Kumva ko slay n'amabici bitandukanye. Kuko ubwo icyo ushatse kuvuga ni uko wenda benshi bakeka yuko slay ari bitch, ariko slay ntabwo ari bitch, ahubwo slay na bitch biratandukanye. None se Lili, turacyari kuganira nawe. None se Lili, ntabwo bigutera ikibazo kumva yuko wenda wacana bakavuga ati uriya ni umuslay queen? So nta pfunwe njyewe binteye habe na rito. Gucana bakamvuga sha nta kintu bintwaye. Abamvuga se bandusha iki? Njyewe nta kintu bandusha. Kumvuga rero nta kintu bintwaye, wamvuga utamvuga, so it's up to you. Yes. Okay, abakunzi Mulava Media TV, turacyari kumwe na Lili, ngo ariko ngo akengo slay queen kuko warabyemera nta n'ipfunwe bimutera. Oh, ese Lili, ari buryo tujya tuvuga ati abaslay muri abantu bubashwe, ahubwo twaravugaga ngo yuko ngo abaslay ngo ari ba ngo bakuru, ngo bakuru b'ibici, nuko nagiye mbyumva ahantu. Ese warabyemera cyangwa ntabwo ubyemera? Isha abaslay bari hejuru y'amabici cyane, hejuru. Hano ubwo ibici yafungura lase y'inkweto yawe? Ntabwo bibaho, ntabwo bibaho. Ntabwo bibaho. Ase none Lili, tukiri kuganira nawe, ese niki wabwira Abanyarwanda bumva ko slay, umwana wanjye niba agiye abaye slay queen yagiye mu mico mibi, yagiye mu ki? Niki wabwira Abanyarwanda batarabasha kumenya icyo slay queen bisobanura? Icyo nababwira, umwana arivukira pe cyane, umwana arivukira. Niba umwana yaravutse siko azaba mayibobo, aba azaba mayibobo. Gusa aramutse abaye slay byaba byiza kurushaho. Iyi nta kigoranye muri byo tu. Kandi iyo umwana abaye slay, so nta ribi aba ari kwirwanaho. Ese Lili, tukirwanira nawe, ese abaturanyi ubona ubuslay babukwishimiye cyangwa bara ubona ko bababangamiye? Ubona se ari ikintu cyangwa ari kwa kundi uraza ati "Rero dore ngo ya slay iraje, dore ije muri quartier", nta kintu abaturanyi bajya bajujura, ukacyumva wenda ukabyirengagiza? Ndabyumva byinshi cyane nkanabyirengagiza ko njye nta kintu biba bintwaye habe na gato, kuko so abavuga ntago babura, abavuga ntago bahembwa. Ariko se wowe uri kuvuga ariko uri buhembwe, abandi se ntago bahembwa? Ni wa munwa udafite n'icyo umaze. Njye nta kintu bijya bintwara, ndi no stress ku buslay bwanjye kandi ndanabwemera wallahi, uko byagenda kose ndabyemeza ko ndi slay. Slay. Lili niwe mukobwa, ariko benshi bagenda babyemera ko ari slay, ariko abantu benshi hari uburyo bagenda bavuga ati slay. Lili yagenda abisobanura, yavuze ko slay itandukanye na bitch. Avuga ati aba slay bari hejuru y'ama bitch. Abanyarwanda uko mubyumva ngo slay ngo ni umukobwa wirwanye. Lili kandi koko wirwana. Ese Lili, nk'abakunzi bawe cyangwa abantu bakunze ushaka kuba yagukurikirana, watubwira platform yakurikiraho cyangwa social media waba ukoresha kugira yenda abashe gukurikirana Lili? Instagram Riri Official, Facebook Riri Official na YouTube ni Riri Official. Ariko Lili, aha tutarakurekura hari akabazo nshaka kubaza. Ko njya numva abaturanyi cyangwa abaturage ahantu duca bajya bavuga ngo Slay Queen mutwara abagabo b'abandi, ibyo bintu urabivugaho iki? So ntabwo twe tubatwara, ni abagabo b'abandi dutwara, ahubwo avuga ngo hasigaye haza abagabo wallahi bameze nk'abasore, nawe wareba ukabona ntabwo wamuhezereza nyine, kuko naba agushaka ko aba yakwizaniye. Yego, nawe rero tubikurikirana nk'akazi. Ubikurikirana nk'akazi. Lili ni umuntu wa mbere nakunze uvugisha ukuri. Ese Lili, akandi kabazo nshaka kukubaza, akandi kabazo ka kabiri nshaka kukubaza, bajya bavuga ngo abasore b'iyi minsi ntibagitereta, ibyo bintu nabyo urabivugaho iki? Nibyo, ntabwo abasore b'iminsi bagitereta. Kubera iki? Nibo bakene ba mbere basigaye bagezweho. Muri make abasore b'iyi minsi barakenye, abagabo nibo bafite amafaranga. Cyane. Lili, kandi twakwishimira ukuri kwana nawe ari ukuri. Lili, ariko ndashaka kubaza akabazo ka nyuma, sibyo? Dusoza. Ese Lili, reka nkwereke, niye nama wagira abakobwa bashaka kuza mu Slay Queen? Nama nabagira, icya mbere ni ukwiyumva, bo bakumva ko barenze, bakiyumvamo ko nyine bafite ubwiza burenze ubw'abandi. Wiyumvamo ko nguko shani karibu twakwishimira. Abishimira. Ese Slay Queen mufite groupe cyangwa buri wese ni ku giti cye? Buri wese ni ku giti cye, gusa nyine aba Slay barakundana. Barakundana, uramutse uje ntabwo babura kukwakira uwo ari we wese mwahura, yaba atari njyewe wahura n'abandi ba Slay bakwakirana ari we. None se akabazo ka nyuma, nuye mu Slay Queen uvuga ati cyo kuri Slay Queen ari hejuru yacu nubwo natwe turi aba Slay? Shadibu ni uwa mbere. Shadibu muramutiye? Cyane. Ese Shadibu mwari mwahura? Sha cyane twarahuye, ariko nabonye kandenzeho. Akurenzeho. Yego. Abakunzi Mulava Media TV, mwana twari tugana na Lili, arabyemera ngo ni umu Slay Queen, arabyemera avuga ati n'ubundi abantu baravuga n'ubundi bazakomeza bavuge. Ariko none se dusoza, nanjye kwita ngo Slay Queen, ariko none wabyemera yavuze ko dusoza n'iki ni jambo wasoza ubwira abakunzi Mulava Media TV? Nshimira abadukurikiranye mwese, ndabakunda. Gusa mbibutse akantu kamwe, njye ibyo navuze nabivuze, kandi navuze ibyanjye, navuze n'ibindimo. Gusa abantu muba mufite bwa muzigabanye, nicyo nabasabaga, murakoze. Twari turi kumwe na Lili, kandi koko Lili aganiza ukuri akubwiza n'ukuri. Kandi bakunzi Mulava Media TV, ni wa musore wanyu MC Mulegezi. Kandi ndabizi ko mutajya muhwema kugenda mudakanze subscribe, share and comment and link. Kandi mujye muri comment mutubwira ati bimeze bite, ese Lili aratwika ni Slay OG. Ndabizi ko mubikora kandi cyane mudukurikirana cyane Mulava Media TV. Asante sana, turabakunda cyane.